Reka nongere mbifurize ibihe byiza nshuti bakunzi babaho neza TV. Reka nongere mbifurize gukomeza kugira umwaka mushya muhire. Reka mbifurize umwaka w'ibyiza gusa, umwaka w'uburumbuke, umwaka wo kweza, umwaka wo gusarura, umwaka wo guhirwa, umwaka w'amata n'ubuki. Dore ko buriya amata iyo yivanze n'ubuki, amata n'ubuki n'umuti ukomeye cyane. Nkuko nagiye mbibabwira, ngira ngo hari ibiganiro byinshi mwagiye mukurikirana tubagezaho imiti itandukanye, ariko muri uyu mwaka nagira ngo nkubwire ko tugiye kujya tubagezaho ibyo mutari mwarigeze mubona, tugiye kujya tubagezaho ibyiza gusa, tugiye kujya tubagezaho ibyo mwagiye mwifuza byose, dore ko abatwandikiye ari benshi bagiye badusaba byinshi bitandukanye. Ibyo byinshi rero byose mwagiye mudusaba nibyo tugiye kugenda tubagezaho muri uyu mwaka. Niba nawe rero hari igitekerezo ufite cyangwa hari icyo wifuza ko twaganiraho, niba hari icyo wifuza ko twakubwira, niba hari icyo utazi cyangwa udasobanukiwe, dusobanuze nawe unyuze kuri email yacu umutinyarwanda@gmail.com. ushobora no kuduhamagara kuri 071 9 16 23 27. Ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp, iyo nimero iri kuri WhatsApp. Ushobora no kunyura kuri Facebook page awandikamo Baho Neza TV. Kuri Facebook iyo wanditsemo Baho Neza TV uhita uhadusanga, hanyuma nawe ukaba watwandikira kuri Facebook ugatanga igitekerezo, ukareba ibyiza tuba twagushyiriyeho kugira ngo nawe bigende bigufasha, haba inama, haba kwivura, yaba imirire, yaba imyororokere. Ibyo byose turagufasha kugira ngo ubuzima bubashe kuba bwiza, ubuzima ubwishimire. Nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima Pajojo, baha ikaze aho muherereye hose. Ibyo byose rero kugira ngo bigereho nuko uhitamo Baho Neza. Iyo uhisemo Baho Neza, uba wahisemo kubaho neza, nicyo gisobanuro cy'Baho Neza. Kuyihitamo rero nta kundi ni ugukanda kuri subscribe cyangwa sabone, ugakanda kuri iyo nzogera ya notification cyangwa notification, hanyuma ukajya ubasha kudukurikirana 5 kuri 5 aho wibereye hose. Hari umuvandimwe rero wari watwandikiye ibaruwa ndende atubaza ku bijyanye nuko amaze kubyara abana batatu bose, abo bana batatu bose bakaba bafite ikiromba. Yatubwiraga ko abana be batatu bose bafite umukondo w'iromba, akaba rero yaratubazaga niba ikiromba ari uburwayi, akaba yaratubazaga niba nta kibazo aba bana bashobora kugira, akaba yaratubazaga niba nta muti uhari yasigaho iromba rikagenda. Rero nagira ngo nkubwire ko uyu munsi ngiye kukubwira impamvu ndetse n'ibyo umubyeyi agomba kwitondera kugira ngo umwana we amurinde kugira umukondo w'iromba, amurinde kugira ikiromba. Ni ukuvuga ngo iyo uruhinja ruvutse, ababyeyi mwese murabizi, ruriya rureri, rwa rureri ruba rufashe umukondo w'umwana. Ni ukuvuga ngo ruriya rureri iyo kwa muganga bamaze kukubyaza murabizi ko baruhambira, ruriya rureri rero kuruhambira biba bivuze iki? Biba bivuze ko ureka rukuma, hanyuma rwamara kuma akaba ari rwo rwihungura. Ni ukuvuga ngo rero amakosa ababyeyi bakora, amakosa ababyeyi bamwe na bamwe bakora, bigatuma umukondo w'umwana ugira ikibazo, bigatuma umukondo w'umwana wangirika. Ni ukuvuga ngo hari abantu bamara kubyara, hanyuma umwana ugasanga baramushyira ibintu ku mukondo. Ni ukuvuga ngo kariya gakondo cyangwa ruriya rureri ruba rugomba kuma rukihungura, ubundi ntabwo rujya rurenza iminsi 8. Ni ukuvuga ngo mu minsi iminsi 7 umwana avutse, ku munsi wa 8 kariya gakondo karihungura, ruriya rureri rurihungura, nta kintu na kimwe ushyizeho. Ni ukuvuga ngo rero mu gihe uri koza uruhinja, mu gihe uri koza uruhinja uba ugomba kwitwararika
no kwitonda kugira ngo amazi atajya kuri uriya mukondo mu gihe umwana atarakungura. Hanyuma ikindi ugomba kwitondera ni ukuvuga ngo ibase wogerezamo umwana ibigomba kuba ari ibase ye wenyine kandi idakorerwamo ibindi bintu kandi ikaba ari ibase isukuye neza mbere yo koza umwana ukabanza ukayoza neza. Hanyuma kandi ikindi ugomba kwitondera ni ukoza umwana amazi atetse yabize wizeye neza ko yamaze kuvamo za mikorobe zose wizeye neza ko nta mwanda urimo. Ni ukuvuga ngo rero mu gihe uri koza umwana ugomba kwirinda ko amazi yamanuka akajya kuriya mukondo mu gihe umwana atarakungura. Hanyuma iyo utabashije kumwoza ufata ga nziza ukagenda umwana umuhanagura ukamuhanaguza ga. Hanyuma iyo ugize ibyago cyangwa wenda nk'utuzi tukagwamo hari n'abana banyara cyane ugasanga pampa yayujuje cyangwa utamubinditse akinyarira za nkari zikajya ku mukondo we. Ni ukuvuga ngo rero iyo habayeho ikibazo ugasanga inkari zagiye ku mukondo w'umwana ukibibona uhita ufata agatije koto cyangwa ipamba hanyuma ukagenda ukandishaho ukamuramo ya mazi kugira ngo humuke. Hari rero n'ababyeyi baba bagifite ya myumvire ya kera ugasanga bafite ibintu by'imico cyangwa by'imihango umwana amara kuvuka bagahita bafata amacandwe bagacira kuri ka gakondo cyangwa bakajya baciraho buri munsi ngo kugira ngo kaveho vuba. Ibi ntago ari byo. Ni ukuvuga ngo niba ufashe umukondo w'umwana ukawuciraho ibi ngibi bishobora kumukururira ibibazo ari naho hagenda haturuka umukondo kubyimba ari nabyo bigenda bituma umwana agira ikiromba. Ni ukuvuga ngo ya macandwe yawe uciriye ku mukondo w'umwana bitewe n'ibyo wariye bitewe na bakteri ziri mu kanwa kawe bitewe n'uburwayi ufite mu kanwa. Abantu bakuru bagira indwara nyinshi zitandukanye mu kanwa mu macandwe yabo abarimo udukoko haba harimo za mikrobe haba harimo za bakteri haba harimo za virusi. Hari igihe ushobora guciraho urwaye gripe hari igihe ushobora guciraho ufite ibibazo mu kanwa cyangwa wariye ibyanduye ugasanga wa mwana uramuhemukiye kubera ko iyo hagize ikintu kijya kuriya mukondo bitewe n'uko uba woroshye ruriya rureri mu gihe rutarahunguka ngo gakungure. Ni ukuvuga ngo za mikorobe zihita zinjira mu mwana direct. Iyo rero ya mikorobe yinjiye mu mukondo w'umwana mu gihe utarakungura niho haziramo ama infection hanyuma bigatera uriya mukondo kubyimba. Hanyuma ikindi ugomba kwitondera hari abandi bashyiraho ikinetenete cyangwa igitenetene nk'uko mu byita bitandukanye hari abandi basigaho amamesa hari byinshi bagenda basigaho bibwira ko ari byo biri bufashe umwana gukungura vuba. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu byose usiga ku mukondo w'umwana nibyo bimutera ibibazo nibyo umubyeyi wese ufite uruhinja nibyo umubyeyi wese utarubizi akwiriye kwitondera kubera ko mu gihe cyose ufashe ikintu kirimo umwanda ugashyira kuri wa mukondo w'umwana wa mukondo w'umwana uzabyimba uzabyimba hazajyamo imyanda hazajyamo mikorobe ashobora kugira na kanseri y'umukondo ashobora guhura n'ibibazo bitandukanye bitewe n'iki bitewe n'uko za mikorobe watumye zijya mu mubiri w'umwana. Hari n'abana bagira ibibazo bitandukanye bakarwaragurika ugasanga umwana nta mahoro yigeze agira mu buhinja bwe
ugasanga umwana araribwa munda, ugasanga umwana ntasinzira, ugasanga umwana nta bitotsi abona bitewe n'iki, bitewe n'uko ari mwebwe mwamubujije amahoro, bitewe n'ibyo mwagiye mumushyiramo. Ni ukuvuga ngo rero uriya mukondo mu gihe umwana atarakungura aba ari byo kwitondera. Ikindi ugomba kwitondera mu gihe uri kumwonsa, ugomba kwitondera ko amashereka yagwa kuri ya mukondo. Uvuga ngo ugize ibyago amashereka akagwa kuri ruriya rureri, ni ukuvuga ngo umwana ahura n'ibibazo bitandukanye, harimo n'ibyo byo kubyimba umukondo akagira ikiromba. Buriya akenshi niyo mpamvu usanga abantu ba kera baravugaga ngo umuntu ufite ikiromba ngo yashonje kirarira kikagongera. Ni ukuvuga ngo rero buriya uriya mukondo ntago ariko agakwiye kuba umeze, uba warabyimbye bitewe n'impamvu runaka. Rero wa mubyeyi we, niba ufite abana batatu bose bakaba bafite ikiromba, bivuze ko imyitwarire yawe yabaye imwe kuri abo bana bawe. Niba atari byo wabashyizeho, imyitwarire yawe mu kuboza. Niba ibyo byose twamaze kuvuga muri kubyumva neza uko bigenda, niba hari ibyo wakoresheje kuri abo bana, nagira ngo nkubwire ko umunsi uzabyara undi mwana uzareka, hanyuma urwo rureri rukihungura, uzareka umwana kungure. Ni ukuvuga ngo kare agakondo kaba kagomba kuma nta mazi akagiyeho, kaba kagomba kuma nta kintu kigatoheje, kaba kagomba kuma nta mikorobe zigiyemo. Niyo mpamvu uba ugomba kwitwararika ku ruhinja rwawe. Ni nayo mpamvu buriya atari byiza gufata uruhinja bakaruterura rutarakungura. Hari abaza bagahita bakuramo imyenda ngo wabyaye iki, bashaka kureba igitsina cy'umwana. Biriya ntago ari byo, ntago ari byo. Hari ababa babizi, hari ababa ari abagome bakaba bamuhemukira, hari abamuhumanya. Umwana uba ugomba kumusohora ari uko agakondo kakunguye, ari uko kari agakondo kavuyeho. Nibyo bishobora kugira sekirite y'umwana. Nibwo uba ugomba kurinda umwana wawe kugira ngo adahura n'ibibazo bitandukanye. Mwabyumvishe rero, ni byinshi abantu baba batazi, ni byinshi abantu baba badafiteho amakuru. Nk'uko bakunda kubivuga ngo icya mbere ni amakuru. Buriya iyo udafite amakuru nta kintu uba ufite, niyo mpamvu usigara. Hari byinshi rero tuzagenda tukugezaho muri uyu mwaka. Hari ibyo tuzagenda tukuganiriza, hari inama, hari ibyo tuzakwigisha utaruzi. Wowe icyo usabwa ni ukwandika aho hasi muri comment nawe icyo wifuza, hanyuma nawe tukazakugeraho. Niba kandi hari ikibazo ufite cy'umwihariko, twandikire kuri ya email yacu umutinyarwanda@gmail.com cyangwa uduhamagare kuri 0719 16 93 27. Ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp. Nibutsa abari hanze y'u Rwanda ko kode y'u Rwanda ari akamenyetso ko guteranya 250, ugahita ushyiraho iyo nimero nawe ukatuvugisha. Igihugu icyo ari cyo cyose waba uherereyemo, aho waba uherereye hose, tukakwakirana yombi. Murakoze cyane rero, mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima Pajojo. Uhora mbifuriza kugira ubuzima bwiza, uhora mbifuriza kubaho neza nk'uko Baho Neza TV twabyiyemeje. Buri muntu wese abakwiriye kubaho neza kandi akabaho mu buzima bumunyuze, akabaho mu buzima yishimiye. Imana ikomeze ibahe umugisha, Imana ibarinde. Nawe niba hari icyo wifuza kutubwira, nyura kuri izo social media zacu. Ushobora guca ahantu hose hatandukanye iyo wanditse Baho Neza TV,
uhita ubona imbuga nkoranyambaga zose dukoresha, hanyuma nawe ukadukurikira aho wibereye hose, aho waba uri hose, icyo waba ukoresha cyose, hose tuba duhari kugira ngo tugufashe, tuba duhari kugira ngo dukemure ikibazo waba ufite. Nawe kandi niba ushobora kutwunganira ukaba hari icyo wakongeraho mu byo tuba twavuze, wajyaho hasi muri comment ukandika comment yawe, cyangwa ugakoresha telefone, cyangwa ugakanyura mu gikari ugakoresha email. Aho hose tuba duhari kugira ngo dufatanye, kugira ngo dufatikanye kuzamura ubuzima bwacu, kugira ngo dufatikanye gufashanya, kubera ko abantu benshi ntago baba bazi byinshi. Niyo mpamvu iyo uzi byinshi uba ugomba gusobanurira benshi, nawe ukabwira benshi. Murakoze cyane, Imana ibarinde, naho ubutaha.